kadusenga Imana twinjira mu ijambo ryayo. Uwiteka Mana ikomeye, Mana y'imbaraga. Oh haleluya. Mana y'ubutware n'ubushobozi, Imana izayumva tuvuze, Imana idukunda urukundo rutagereranywa, Imana yabanye natwe kugera tuva twagera kuri uyu musozi kugera n'uyu munsi. Mana mpagaze imbere y'ubwoko bwawe, tugiye kuganira ijambo ryawe, dukeneye kubona presence yawe Mana hano hantu. Ugendagende mu iteraniro, mbumugende gusa Yesu wuzuyemo imbaraga, mbumugende ugiye gushamwa ubushake bwawe. Mana yacu we, izina ryawe ribane natwe kandi ukomeze wigaragaze tubisenze mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu. Manje gushimira Imana kubangeze muri uyu mwanya mwiza wo kuganira ijambo ry'Imana. Numugisha guhagarara imbere y'ubwoko bw'Imana kamwe, abantu bagaciro ijuru rikunda rikanemera, kugira ngo mpagarare imbere yanyu mvuga Imana. Ni ikintu cy'igitangaza mu buryo bw'umwuka ariko. Yesu ashimwe. Ndashima Imana kuko impaye uyu mwanya, nongeye gushima bene data badutumiye bakatugirira icyizere, bakabona ko iki gihe twaba duhagaze aha tuganira namwe. Ni inshuti zanje mu buryo busanzwe, uretse Pastor Kiro nawe ntabwo twari tuziranye, ni none twamenyanye ejo nako ejo bundi. So ariko Jacques we dusanzwe tuziranye. Ndashima Imana kubona abakozi b'Imana benshi, ko ndareba ahangaha nkabonamo abantu uzi, ndareba mu bakozi hariya bose nkabona ndabazi, n'abakristo ndabazi benshi. Yesu ashimwe. Imana ishimwe rero yateguye ibi bihe, akaba ari byo duhagazemo tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Kuva ejo iki giterane cyagiye kintangaza ku bintu byinshi. Passage nateguye niyo mugenzi wanjye yagiye asoma. Hariya yasomye niho nateguye. Uretse ko icyo ngiye kuhavuga gitandukanye n'icyo avuga. Bivuga ngo nta niho nasengeye, ni naho ngiye kubabwiriza. Yesu ashimwe. Ejo naho yasomye niho nari nateguye nanone. Yesu ashimwe. Nahise ko niki Imana ishaka kuri aya magambo. Même passage zose niki. Tuzamure ibiganza duha Imana icubahiro. Bwana sifiwe. Iwe yavuze kwitamurura kw'Imana no kuboneka kwayo. Imana imuha umugisha. Nakomeje numva imbaraga z'Imana zigendagenda mu gihe yavugaga kwitamurura kw'Imana. Uzi iyo Imana igiye gutabara, ngo izitabarana n'ijuru ryose. Ntabwo Imana iraza buki. Nico nikundira. Iyije iza cyane. Haleluya. Mu yandi magambo nta mbaraga yisigariza kugira ngo igutabara. Ijuru riragutabara, ifa kuba gusa yagutekereje ikavuga ngo uyu munsi nyirazahabu ndamutabaye. Ijuru ryose riza rimanuka rikabana nawe. Bwana sifiwe. Haleluya. Danese. Bwana sifiwe. Naza gusoma muka ariko yanahasubiye. Haleluya. Reka tubanze tuvuge igice cyangombwa Imana ishaka ko umuriro waka mu buzima bwawe. Ubu ngubu ko turavuga umuriro ngo Yesu yakije. Moto wa Bwana. Umuriro w'Imana. Hari umuriro Yesu yakije. Ejo narababwiye ngo ari amagambo Yesu yayavuze muri ya minsi 40 amaze kuzuka. Ririya jambo rireba ibintu bitatu ryo muri Luka. Yesu ashimwe. Yesu ngo yari kwashimangira kuzuka kwe kugira ngo bakumve cyane. Avuga ko imirimira ye kandi umuriro wamaze. Ikindi ngo yavugaga umubatizo we, ngo benshi ngo bari bagiye kuzabatizwa ngo w'intumwa. Ikindi ngo yari kuvuga ngo iherezo ry'itorero
ngo umunsi impande izavuga ko uwo muriro wari uzakora ibitangaza. N'umwanditsi wasesenguye ayo magambo yavugaho gutyo. Bwana asifiwe. Tugiye kuvuga imbaraga z'Imana z'umuriro nk'imbaraga ziturinda. Hari imbaraga z'umuriro zirinda itorero ry'Imana ari wowe. Bwira uwo mwicaranye ngo turi kumwe n'imbaraga z'Imana. Haleluya. Ubundi umuntu umugabo wanditse igitabo cyitwa ngo, hari igitabo yanditse kivuga hejuru y'umwuka. Aravuga ngo umuntu agizwe n'ibintu bitatu. Ngo umuntu agizwe umubiri, akagirwa n'ubugingo, ngo akagirwa n'umwuka, ariko atari umwuka wera. Ibyo nibyo bigize umuntu. N'umugabo wanditse igitabo kivuga ngo la vie chrétienne normale, nawe nibyo yadevelopse cyane. Rero nashatse kuvuga kuko imbaraga z'Imana ziza ziturinda, ariko ziturinda ko zageze. Ziturinda zageze mu kihe gice? Igice cya mbere cyo ni housing, ni body, n'umubiri. Gitwikiriye ibindi bintu byinshi. Kandi iki ngiki icyo ntikigira place fixe, kiza cimukana n'ahafite imbaraga. Ni ukuvuga ngo igifite imbaraga mu bugingo nicyo kiyobora umubiri. Igice cya kabiri ni igice cyitwa ubugingo. Mu yandi magambo y'Igifaransa navuga ngo ni personality. Ni wewe nyawe, ni wewe bwite, ni wewe. Icyo gice kibamwo ubwenge, mind. Ubwenge butuye mu bugingo. Kibamwo ubushake. Gushaka no kwanga biba mu bugingo. Gukunda cyane biba mu bugingo. Kibamwo amarangamutima, ama emotion. Iyo ubabaye bihera mu bugingo, iyo wishimye bihera mu bugingo, iyo ugira amarangamutima meza cyangwa mabi bihera mu bugingo. Ni ukuvuga ngo icyo gice ni igice kigize umuntu. Mbese twashita ngo nibwo bumuntu. Nafsi, ubugingo. Haleluya. Igice cya gatatu cyitwa spirit, umwuka. Uwo mwuka rero ni ugira connection n'Imana. Ntabwo ubugingo bugira connection n'Imana. Ntabwo ubugingo bwavugana n'Imana byihuse. Umwuka ni uvugana n'ubugingo, kuko Imana ni umwuka, natwe dufite umwuka. Iyo umwuka wacu uvuganye n'Imana, tugira ubushake bw'Imana. Imana ikaza mu bugingo, igakorera mu bugingo, ikatwereka icyo igomba gukora. Wa mubiri nawe ugakiranuka, ugakora ibyo umwuka ushaka, biciye mu mwuka bikaza mu bugingo. Bwana asifiwe. Igice cy'ubugingo rero nicyo Imana ishaka ko umuriro wakamo. Mumpere Imana icubahiro. Bwana asifiwe. Iyo gice cy'ubugingo kitaragera mu Imana, kitaragera mu bushake bw'Imana, umuntu abakorera muri kamere. Ni ukuvuga ngo kamere kamere. I'm sorry, kandi bagira ngo kuri microphone. Twabaga muri kamere. Paulo yavuze kamere cyane. Avuga hejuru ya kamere, ukuntu kamere ari ikintu kibi. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu atarakira umwuka w'Imana, ngo habe connection y'umwuka ugutuyemo, ari wo wa mwuka Imana yaguhumekeye ngo kumenya ikibi n'icyiza, wo gutandukanya iburyo n'ibumoso, wo kumenya kwitegereza no gutahura. Uri muri kamere. Ariko iyo umuntu amaze guhinduka, iyo umuntu amaze kwakira Imana, iyo umuntu amaze gusobanukirwa, iyo umwuka wera amaze kukugenderera, umwuka ukubamo uzuvugana n'umwuka w'Imana, noneho bigategeka ubugingo, umuntu agakizwa, akakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we. Aricyo Bibiliya yita ngo ni ukuvuka ubwa kabiri. Ni igihe umwuka wacu wahuye n'umwuka w'Imana tugakizwa.
iyo rero umuriro utaraka ntabwo dukunda gukizwa neza. Niyo dusa n'abakijijwe gato dusubira inyuma tugakora ibyo kamere irarikira n'imibiri yacu. Nico gituma Pawulo yavuze ngo nzandwana cyane ngo ngakubitana ibifusi ngo hari ingere kuco Kristo yamfatiye. Ni ukuvuga ngo nta handi yarwaniraga ni mu bugingo. Haleluya. Hari umwanditsi wabwanditseho avuga ngo ubugingo ngo ni nka envelope ngo iri mwibahasha. Reka mbivuge gutyo. Envelope ibarwa iri mwibahasha. Ibarwa iri mwibahasha ni ukuvuga ngo ibahasha ni umubiri. Ubugingo ni yabarwa yanditse. Ni ukuvuga ngo yabarwa niyo ifite agaciro cyane. Gusaba zabandika inyuma ukandika nk'umuntu yandikiye. Imibiri iratandukanye. Bakayandika ngo ndi kuyandikira za Mungu ndayandikira Joseph. Iyi barwa ni ya Peter ukandika inyuma ni housing, ariko igifite akamaro cyaya magambo abari mu rwandiko ruri muri rya envelope indani. Ni ukuvuga ngo uko dusa nuko duteye biri mu bugingo buturimo twebwe, our soul, ubugingo bwacu. Ni ukuvuga ngo niho hariho nyawe Pastor Faustin Toyikamembe. Bwana sifiwe. Iyo dusenga rero dusenga Imana rimwe na rimwe, ni ukuvuga ngo ntabwo burya amasengesho Imana ni umwuka. Nacyo gituma Bibiliya ivuga ngo abayisenga ngo bagomba kuyisengera mu mwuka no mu kuri. Ni ukuvuga ngo umwuka uzugirana connection n'undi mwuka. Muzi iyo dusenga nigeze gusoma ahantu hamwe ariko ndaneze Elisa le pritelemen elandere lo trajeski. Bwana sifiwe. Yesu ari hano. Kambanze ntangira itangazo ko ndumva umwuka wera hayagenda genda. Ni ukuri reka mbabwira ikintu. Mushatse mwakwitera gusubizwa. Mwitege gusubizwa muri uyu mugoroba. Haleluya. Zamura ikiganza mvuge ngo uyu mugoroba turawukagabuye mu izina rya Yesu. Haleluya. Iyo turimo dusenga hari uko ibyo bintu bitatu bikora. Ni ukuvuga ngo iyo tuvuze ngo ubundi tudusenga Imana ariko ngo tuyikayisenga mu izina rya Yesu. Bwana sifiwe. Nacyo gituma iyo turangije gusenga tuza tuvuga ngo Mana turagusenze ariko tugusenze mu izina ryande rya Yesu. Iyo noneho dusenze amasengesho ntabwo abanza azaca kuri Yesu. Uyo ni ukuri. Azayamazamuka akamagira ku Mana direct. Kuko Imana ni umwuka n'amasengesho nayo ni umwuka n'imbaraga z'umwuka ngo agasatura ijuru ngo akagenda gakomanga ku ntebe y'Imana. Bwana sifiwe. Imana nizibanza kumva iyo dusenze. Iyo imaze kumva noneho izivuga ati ndakumva urasenga uri Joseph cyangwa uri Yohana, amasengesho yawe yumvikanye. Ariko noneho reka nkubaze kuko Imana itazayumva amasengesho y'abanyabyaha uretse isengesho rimwe ryabo gusa n'iryo gutaka bavuga ngo kwihana. Iryo giziryumva vuba cyane. Imana ikavuga ati reka turebe, ngo ikagenda ikabumbura igitabo igahamagara Yesu ikamubwira ngo ariko kanaka wayo usenga yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Yesu akavuga ati ndamuzi naramucunguye kandi yaramenye ngo igisubizo kandi kigaruka ku Mana, imbaraga z'umwuka wera zikakigarura. Ni ukuvuga ngo iyo tudafite imbaraga z'umuriro nta connection tuba dufite n'Imana. Kandi icyo twabwira Imana ngo twumve nta n'icyo Imana yadusubiza. Ariko ngombwa ni kimwe, nuko twuzura imbaraga z'Imana, imbaraga z'umuriro zitwika. Umuriro Yesu yakije niwe wonyine uzudukominika, niwe udukonekita ku Mana. Imana ikadusubiza ikumva gusenga kwawe. Rero urasabye iki mwene data? Urasaba kwinjira mu kibatsi cy'umuriro kugira ngo imbaraga z'umwuka zikuzeho ugire communication n'Imana. Yesu narambura igitabo avuge n'ukuri kw'Imana azavuga akavuga ati ariko uyu yaracunguwe. Haleluya.
niyo satani aje kubidoza. Umuririmbyi yaravuze ngo satani yanibukije gukiranirwa kwanje, ngo abashaka kunihebesha, ngo ariko ngo nzantumbira mu ijuru nkareba umucyo, ngo wabinkuyeho rwose, ngo kera yarampongereye, yamavuga ngo nukuri ntabwo nzarimbuka. Mwene data, reka ubugingo bwawe bwuzura imbaraga z'Imana kugira ngo ube mu bicaniro by'Uwiteka. Reka nkubwire, guhinduka ko mu mutima, ijuru ntizakugusuzugura, ijuru ntiryagusuzugura. Mu mutima haramaze guhinduka, harimo ikibasi cy'umuriro. Mu ijuru ntiryagusuzugura, ntiryakwima amatwi, ntiwareka gusubizwa iyo umuriro wamaze kwaka. Bwana asifiwe. Nicyo gituma Yesu yaravuze ngo ko umuriro umaze kwaka, mu kindi gisigaye niki? Ni ukuvuga ngo ubumana bwose, ijuru ryose, Pastor Dudu, riza rimanuka iyo turi mu mbaraga z'umwuka. Riza rimanuka tukabana naryo, riza rimanuka tukaryegera. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuzaturindwa n'imbaraga z'umuriro. Turaza gusoreza ku ijambo rivuga ngo niki twakora kugira ngo umuriro wake. Hari ibintu bitatu tuza kuvuga tugiye gusoza. Niki ushobora gukora kugira ngo umuriro w'ijuru uwutunge? Turambura ibyanditswe Bibiliya yera, turebe mu Kuva 13:21. Ahandi ho bahasomye, ntabwo nirwa mpasoma. Kuva 13:21. Reka turebe mu izina rya Yesu. 13:11 tugiye kuvuga ukuntu turindwa n'imbaraga z'umuriro. Imbaraga z'umuriro. Imbaraga z'umuriro. Haravuga ngo Uwiteka ku manywa yabagendaga imbere ari mu nkingi y'igicu ngo abayobore. Nijoro yabagendaga imbere ari mu nkingi y'umuriro ngo abamurikire babone uko bagenda ku manywa na nijoro. Bwana asifiwe. Haleluya. Umuhanuzi Zakariya yahanuye ukuntu Uwiteka ngo azarinda Isiraheli. Iyo duhanura muri iyo ubuhanuzi bwa Zakariya bitubwira ukuntu Uwiteka Imana yitegereje Isiraheli mu gice cya 13 aravuga ngo igice cya mbere cya Isiraheli kizapfa, ngo ikindi gice cya kabiri nacyo ngo kizapfa, ariko avuga ngo igice cya gatatu ngo zagicisha mu muriro. Mumpera Imana icubahiro. Bwana asifiwe. Ngo kandi nzitwa Imana yabo, ngo bazanyambaza ndi Imana ngo mbitabe, ariko nuko ngo baciye muki bakishijwe mu muriro. Bwana asifiwe. Aravuga ngo i Yerusalemu hazaturwa, kandi ngo ndankike zizarinda i Yerusalemu. Ngo Yerusalemu ngo amasho ngo azaraharagirirwa, ngo bazongera kagire. Yari kuvuga aya magambo nyuma yo gusenyuka kwa Yerusalemu. Bazongera kandi baragire, ngo ariko ngo zabarindisha ngo igihome cy'umuriro. Mumpera Imana icubahiro. Bwana asifiwe. Aravuga ngo nta kindi kintu zabarindisha, ngo zabarindisha ngo ntabwo bazakenera ikindi gihome cy'igihome gisanzwe, ngo ariko je Uwiteka zabarindisha igihome cy'umuriro. Reka nkubwire, umuriro w'Imana uzuturinda tukabaho, tukabyara, tukororoka, nibyananiranye byose bikaba kuko umuriro wamanutse. Bwana asifiwe. Iyo umuriro uhari Satani arahunga. Nicyo cyonyine gitwika Satani. Abadayimoni ntibawota, abadayimoni ntibawegera, abadayimoni ntibawukinisha, abadayimoni ntibawuza iruhande, abadayimoni ntibawukiniraho. N'umuriro w'Imana nguzutwika kandi ugakongora ubutware bwa Satani. Haleluya. Bukavaho bukagira gute? Bukarangira. Bwana asifiwe. Kandi ngo abantu bamaze kuwakira ngo ntabwo baza bawukingiranira muri wo ngo bikunde. Nicyo gituma bajake bicara bagenda, batagiye gucuruza, abapasiteri bakicara bagenda, bavuga butumwa bakagenda. Ni umuriro barimo. Bwana asifiwe. Ngo umunsi umwe babwiye umugaragu w'Imana witwa Yeremiya, baramubwira ngo ntabwo ugomba kuvuga, ngo uwo muriro ngo ukamutwika mu mutima.
ngo kama yumva ikibatsi cy'umuriro mu mutima ngo kikagurumana. Ngaje kuvuga hepfo yamavuga ngo icyo kibasi ngo kiza kimera ngo nk'umuriro ngo bakingiraniye mu magufwa yanjye. Uwo muriro iyo wamaze gutubuka muri wowe nico gituma umera nk'umusazi kandi ufite ubwenge. Nico gituma wirundura burundu, niwe wonyine uzi kurundurira mu by'Imana. Niyo umuriro watse muri wowe n'impamvu abantu bagenda bakongera kandi bagakora izo hanze bagakora n'ibyo mbere. Ni ukuri kw'Imana icyo mbarahiye umuriro ntabwo uratibuka. Umuriro utagukura ku ngeso za kamere ntabwo ari umuriro w'Imana. Oya, ni uwa Satani n'abadayimoni bawota. Umuriro ukora ukaririmba kandi ugacumura, ukaririmba none uri umusambanyi, ndakurahiye ko atari uw'Imana. Moto ule ule, moto ule wa kwanza, moto aliyowasha mimi sitauzima. Moto ule ule, moto ule wa kwanza, moto aliyowasha Yesu mimi sitauzima. Bwana asifiwe. N'umuriro utwika ugakongora. Bwana asifiwe. Ejo twaravuze ngo ni presence y'Imana. Iyo ugeze ahantu Imana iba yaje, tuzuyibanziriza niyo Mana. Imana ihindura umuriro igatwika. Mutekereze Sodoma ni Gomora, nta kindi cyaharimbuye. Harimbuye ngo n'umuriro w'iki w'amazuku. Umwe wari kuturuka ikuzimu undi ukamanuka, urabatwikura bamara. Umuriro w'Imana uzuhana, umuriro w'Imana uzurimbura, uzawica, uzusogota abadayimoni, umuntu akaba muzima. Haleluya. Ye Imana icubahiro. Ya Bwana asifiwe. Bibiliya ikavuga ngo mwambare intwaro zose z'Imana. Hari intwaro z'Imana tugomba kwambara, tugomba kwambikwa n'Umwuka Wera. Nico gihe muzahagarara mudatinya uburiganya bwa Satani, amagambo y'imperuka Satani hayaducishamo, tutaruzura umuriro w'Imana. Ndakurahiye benshi bazasinzira kandi benshi bazagwa muri izo nzira. Ariko ngo bamaze kwambara urumuri w'Imana ngo ni inyamaswa z'inkazi zo muri iyo nzira ngo ntacyo zizabasha kubatwara. Inyamaswa z'inkazi ntabwo zadukoraho, turi umuriro turatwika. Nico gituma umwanditsi yavuze ngo abagaragu ngo yabagize iki ngo ibirimi Bwana sifa ibirimi z'umuriro, ibirimi z'umuriro, ibirimi z'umuriro, turi umuriro utwika Satani ukamuhema. Turi umuriro ukuraho icyo Satani adutekerezaho. Iyo umuriro umaze kwaka nta kindi kiba gisigaye urase gukomeza urugendo. Tunakaza mwendo, tunaendelea. Ntabwo Satani yatwitanga imbere. Bwana asifiwe. Yaravuze ngo abamarayika bo ngo nabagize ibirimi by'imiyaga. Imiyaga ni imiyaga. The messenger na abakozi atuma bajana amakuru y'abizera. Bwana asifiwe. Ngo ariko abagaragu banje bo ngo nabagize ibirimi by'umuriro. Bwana asifiwe. Bwira uwo mubwira uwo mwicaranye ngo nimba warambaye imbaraga z'Imana urakomeye, bimubwire. Bibiliya ikavuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga ngo Umwuka Wera nabamanukira, muzaba abagabo bakumpamya i Yerusalemu ni Yudaya hose ni Samariya ndetse no kugera ku mpera z'isi. Mwaza kurangiza aravuga ngo nikigeretse kuri ibyo ngo ndi kumwe namwe ngo iteka ryose ibihe byose. Turi kumwe n'izo mbaraga. Ni ukuvuga ngo umwuka niki ni entraîneur, niwe kocha. Bwana asifiwe. Kandi iyo tumaze kuzakira ntabwo tuzamura ibitugu, abantu bagenda bahengamye, abantu bakagenda mu bundi buryo, baba batarambara imbaraga z'Imana. Ariko imbaraga z'Imana reka nkubwire, biravuga ngo Dawudi amaze gusigwa n'Imana, amaze gusigwa n'umugaragu w'Imana ngo amusize imbaraga kurya ya mavuta zari imbaraga, ngo ntabwo yamugize mukuru ngo amugiri ngo abigihangange, ngo ahubwo yaciye bugufi ngo asubira mu ntama. Iyo tumaze kwakira imbaraga z'Imana hari ibyo zazikora mu buzima bwacu ngo ziducisha bugufi, ziducisha bugufi. Umuriro w'Imana uducisha bugufi, ariko tudaciye bugufi mu buryo bw'umwuka.
kuko tuba dufite ijambo. Umuriro uduha ijambo ryo gutegeka, tukavuma, tukica, tugasogota, tukamaramo umwuka, abantu bakaba bazima, tugasenyera satani ibirindiro bye, Bwana sifiwe. Banku wasta gatoya. Ndashaka kumenya. Bwana sifiwe. Imana imaze guheza Mose amategeko umusozi wa Sinayi, hari ukuntu uwo musozi ngo wari uteye. Bibiliya ivuga ngo wari utwikiriwe ngo n'igicu ngo cy'umwotsi. Nuhasoma neza, ntabwo cyari igicu gusa, ariko ngo cyari igicu kibundikira umuriro. Ngo Mose akazamuka mu mbaraga z'Imana, ntabwo wahura n'umuriro utarahinduka umuriro. Ariko ngo buke abantu baza bigana ibintu by'Imana bakagira ngo ni ibintu byo kwigana. Ni ukuri uyu muhamagaro nta wawigana. Ntabwo ari ibintu byo gukiniramo. Ibintu by'Imana ni ibintu byubashwe bitinyitse. Nicyo gituma ibintu byawe bizakomeza kugenda nabi, bigafafana, bigapfa mu gihe uhaye wigana umurimo w'Imana nta mbaraga z'Imana ugira. Ni umuvumo ukomeye kwitira umuriro. Ntuzabahura aho ingene byabagenda. Abahungu babiri ntuziko ndadabu nabiko. Ntimuzi ukuntu uzabagende bara moto wa kigeni kwenye mazabao. Haleluya. Ngumuko ugasanga sako ngo ntabacyane. Ngo bukeye umuriro urazima. Iyo twarangaye umuriro uzuzima. Iyo twarangaye, iyo tutaveye neza, iyo tutarebye mu buryo bw'umwuka, umuriro uzutuzimana. Ariko ngo ntibigeze bamenye ko ari Imana. Ntibigeze bamenye ko ari Imana. Nimwite ku mbaraga z'Imana. Bwana sifiwe. Haleluya. Umunsi umwe umugabo witwa Dawudi yagize intege agwa mu byaha bitandukanye, ariko ari ikintu ngo Dawudi yarushaga abandi bantu. Nicyo gituma Imana yamukundaga, yamenyaga ko yaguye, yamenyaga ko atari mu bushake bw'Imana, akarira. Iyo usomye Zaburi ya 51 n'umurongo wa 12, yanyavuga ngo Mana we, Mana ndagusaba ngo ntukureho umwuka wawe. Ibindi byose uzagenda, ariko umwuka wawe Mana wundekereho. Bwana sifiwe. Reka nkubwire mwene data twataramanye kandi nkunda cyane. Reka nkubwire no jambo, niyo satani yagutera ntukaze ucecekaga gusa uzuvuga ngo Mana ibindi byose byo nabibura, ibindi byose nabibura.